ikaze bakunzi ba Victory TV mu kiganiro ubuzima buzima. Njya kibategura nkaba ngiye kukibagezaho ni Imana ishimwe René Sadiki. Nuko mumaze kubimenyera mu kiganiro ubuzima buzima tuba turi kumwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima. Kuri uyu munsi tukaba twasuye rumwe mu nganda zikorera hano mu Rwanda, rukaba ari uruganda rufasha abatura Rwanda mu bijyanye n'imirire. Tukaba turi kumwe n'umukozi waho akaba agiye kudusobanurira akamaro uburyo bakora n'icyo bagamije ku batura Rwanda. Ibyo byose rukaba rubikoreye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda muri gahunda ya leta ya Made in Rwanda. Tubahaye ikaze mu kiganiro ubuzima buzima, mwakibwira abadukurikiye kuri Victory TV mukababwira icyo mukora, icyo mushinzwe, muri make n'ubufasha mwabafasha kugira ngo barwanye imirire mibi. Murakoze. Jewe nitwa Mugisha Peter, nkaba ndi inzobere mu bijyanye n'ubuziranenge muri iki kigo cyacu cya Africa Improved Foods. Muri make nitwe dushinzwe kugenzura ubuziranenge bw'ibikomoka ku byo dukora, cyane cyane niyo turi muri production cyangwa dukomeza kubikora, tukomeza tugenzura ubuziranenge. Nanone tugakurikirana na produit yo zimaze gusohoka, tugakomeza dukurikirana ubuziranenge bwazo. Murakoze cyane. Kubera iki uruganda rwanyu rwahisemo ibintu bijyanye n'imirire? Murakoze. Uruganda rwacu impamvu rwahisemo ku bijyanye n'imirire nuko ubushakashatsi bwagaragajwe na Minisante cyangwa se n'ikigo gishinzwe ubuzima cyasanze ko mu Rwanda tugifite ikibazo kinini ku bijyanye n'imirire mibi, cyane cyane mu bana bari hagati y'amezi 6 noneho no kugeza ku myaka 2. Muri urwo rwego rero haje gahunda yo kugira ngo uruganda rutangire noneho rukore produit ifu, amafu atandukanye ajyanye afasha kongera cyangwa se kongera ku mirire myiza y'abana bari muri iyo myaka. Cyane cyane nuko na leta yacu ibishyigikiye, na Perezida wa Repubulika wacu nabaheruka kubikomokaho avuga ko tugomba kurwanya imirire mibi mu bana. Ni ikibazo cyagaragaye mu Rwanda hose, niyo mpamvu natwe turi hano. Murakoze cyane. Twamenye ko uruganda rwanyu ari ingenzi ku batura Rwanda mu bijyanye n'imirire, kuko rukora ibintu byinshi bitandukanye bifasha ababyeyi kurinda abana babo bwake, n'abafite ibibazo bindi bitandukanye bijyanye no kubura intungamubiri nyinshi mu mubiri rukabafasha. Nagira ngo mutubwire nk'ibyo mukora mu ruganda rwanyu. Dukora amafu atandukanye bitewe n'imyaka cyangwa se n'icyiciro umuntu arimo. Nk'ubu hari amafu dukora agenewe abana bato bari hagati y'amezi 6 kugera ku myaka 2, twita shisha kibondo. Noneho tukagira na za Nutri Toto. Tukakomeza noneho dukora n'amafu ajyanye afasha abagore batwite na bonsa, bitwa shisha kibondo. Noneho tukagira na Nutri Mama. Dukomerejeho dufite na Nutri Family, noneho ireba umuryango wose, ugwireba umuryango wose. Tukagira nanone indi igenewe ikigo gishamikiye kuri Loni gishinzwe imirire cyitwa WFP. Izi produit rero zo zijyanwa mu mpunzi, mu nkambi, aho bakeneye kugaburirwa. Muri izo produit rero nababwira dufite kugeza ubu. Murakoze cyane. Mwakereka yenda nk'urugero abadukurikiye kuri Victory TV. Iyi ngiyi niyo abana b'imyaka myaka bakoresha gutya bakanazisobanukirwa dukoresheje yenda n'uburyo zipfunyitse cyangwa uburyo zibitswemo, bakaba babona n'umuntu utazi gusoma akaba yabona akavuga ati iriya ni yindi nabonye niyo ndi buguri.
uko nabasobanurira hano dufite ubwoko bubiri ziri mu bwoko bwa shisha kibondo. Izi za shisha kibondo rero ni izo dukorera minisante. Izi minisante nizo igenda ikagaburira ikazitanga mu bigo nderabuzima zigenewe abana bato n'abadamu batwite na bonsa. Mpereye kuri iyi y'abana rero nk'uko mubibona iyi ni shisha kibondo ijyanwa mu bigo nderabuzima, ikaba rero ifite intungamubiri zihariye noneho bikurikijwe nuko abana bakeneye izo ntungamubiri. Usanga harimo za proteine, hakaba harimo imyunyungugu, harimo noneho n'urutare, cyane cyane ko abana baba bakeneye bifasha cyane cyane nko kongera amaraso. Noneho ukurikije ugasanga harimo noneho n'amasukari cyangwa se ibyo navuga glucide mu rurimi rw'igifaransa. Ibyo nabyo bifasha gutanga imbaraga ku bana, cyane cyane ko abana baba bakeneye gukora ibintu bitandukanye mu gihe bakiri bato no gukura. Icyo ni kimwe. Nkomeje, iyi ni y'aba mama batwite na bonsa nk'uko mubona n'ishusho twashyizeho. Iyi rero kubera abamama mu gihe cyo gutwita baba bakeneye imbaraga. Izo mbaraga rero no gukura k'umwana twabigeneye abamama batwite na bonsa ko bifasha umwana utaravuka. Nkomerejeho dufite na Nutri-Family hano. Iyi ni Nutri-Family uko mubibona. Iyi nayo irafasha, irimo intungamubiri zitandukanye, ni igenewe umuryango wose muri rusange. Uko hano usanga nayo n'abapapa ntabwo twabasize inyuma nabo kugira ngo babone bisange muri izi produits zitandukanye. Tukagira ni Nutri-Mama, ni y'abamama batwite na bonsa. Hanyuma ni Nutri-Toto. Iyi Nutri-Toto, izi zose uko muzibona, iyi ni igenewe abana bari hagati y'amezi 6 kugeza ku myaka 2. Noneho iyi ikaba igenewe abamama cyangwa abamama batwite na bonsa. Iyanyuma wenda ndi busorezeho ni iyi mubona hano. Iyi rero, iyi tuyikorera ikigo gishamikiye kuri Loni cyitwa WFP cyangwa se PAM. Izi ni produit zagenewe impunzi. Ni muri izo produit rero nabagezaho muri aka kanya, ariko zose nk'uko muzibona hano zifite intungamubiri twagiye twongeramo kugira ngo na wa muntu utabashije kubona za mboga cyangwa za mbuto abashe kubona za ntungamubiri mu ndyo yuzuye iri hamwe. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Noneho mwatubwira tukiri kuri izi produit nk'itandukaniro riri hagati y'ishisha kibondo y'abamama batwite n'iriya Nutri-Mama nayo ikoreshwa n'abamama batwite. Nk'uko muzibona zombi hano, iyi ni shisha kibondo ikaba yitwa Nutri-Mama. Izi zombi zigenewe abagore batwite na bonsa, ariko kubw'umwihariko iyi tuyikorera minisante, ikaba noneho yo igeza mu bigo nderabuzima kugira ngo bayigeze ku bamama batwite na bonsa, ariko iyi ikaba noneho itangirwa ubuntu, ntiyemewe kugurishwa. Itandukaniro ry'iri rero iri ku masoko mu gihugu hose, ariko zose intungamubiri zose ni zimwe. Gusa wenda akarusho nakongeraho kuri iyi nuko itangwa ku bamama bari mu byiciro by'ubudehe bwa mbere. Niryo tandukanizo nyamukuru rihari, ariko ku bijyanye n'intungamubiri zose zikora kimwe. Murakoze cyane. Noneho
mumaze kudusobanurira kwishisha kibondo ni Nutrimama bikoresha ababyeyi, noneho mwadusobanura nko kwingi Nutritote na shisha kibondo ikoresha abana, kugira ngo abadukurikiye kuri Victory TV babashe gusobanukirwa neza murakoze. nkuko nabisobanuye haruguru, iyi yo yagenewe abana bari hagati y'amezi 6 kugeza ku myaka 2. noneho iyi nayo Nutritoto nayo nuko, ariko nkuko nabisobanuye iyi nayo ni produit shisha kibondo dukorera Minisante itanga mu bigo nderabuzima bakazigeza ku bana bato kugira ngo barwanye ya mirire mibi. ariko nayo bayitangira ubuntu, Minisante itangira ubuntu, ariko mu icyiciro cya mbere cy'ubudehe. iyi nayo itandukaniro rihari n'iyi nuko uyisanga ku masoko mu Rwanda hose yiragurishwa, ariko iyi ntigurishwa, yo itangirwa ubuntu. murakoze cyane. noneho mwatubwira n'ubundi mwihariko byaba bifite nk'ibi bintu mukora, nk'ibintu bibigize mukatubwira ati yenda bigizwe yenda n'uburo n'ibigori n'ibiki gutyo, noneho muri make mukatubwira umwihariko wabyo. murakoze. iki cya mbere na mbere, ifu yacu ikozwemo ni ibigori bihingwa hano mu Rwanda. ni uburyo buhari bw'iki kigo cyacu cyangwa uruganda rwacu rwa Africa Improved Foods rwashyizeho kugira ngo abahinzi b'ibigori bo mu Rwanda nabo babashe kubona isoko. ni uburyo bwo guteza imbere abahinzi bo mu Rwanda kugira ngo ibigori byabo bitabura isoko, ahubwo uruganda rwaje gukemura icyo kibazo. muri urwo rwego rero ibigori ni ibya mbere twongeyemo, tukongeramo nanone soya. impamvu twongeyemo soya ni uko soya ifite intungamubiri yitwa proteine ifasha cyane cyane mu mikurire y'abana kugira ngo bakure bafite ubuzima bwiza. ikindi wenda nababwira nuko twongeramo amata. murabizi ko amata no kuva kera ni ikiribwa gikunzwe cyane kandi gifite indyo yuzuye cyangwa intungamubiri nyinshi, akunzwe cyane n'abana. twasanze rero tutayasiga inyuma, ahubwo reka nayo tuyongeremo. noneho akarusho nuko twongeyemo n'imyunyungugu, tukongeramo n'ibyo bita urutare cyangwa se fer mu gifaransa, iron mu cyongereza, ifasha cyane cyane nayo mu mikorere myiza y'umubiri. ugasanga ibi byose ubishyize hamwe, usanga wa muntu utabashije kubona izi ntungamubiri mu bindi biryo nk'imboga cyangwa se imbuto, yazibona no muri iyi produit yacu ya shisha kibondo. twagira ngo mutubwire nk'umwihariko wa produit zanyu zikorwa n'uruganda rwanyu. murakoze. umwihariko mbere na mbere nababwira nuko uruganda rwa Africa Improved Foods dufite ishami ry'ubuziranenge cyangwa se quality department, aho usanga noneho dufite za laboratoire zitandukanye, aho dufite ibikoresho byinshi dukoresha mu gusuzuma ibyo dukoresha, nk'urugero soya cyangwa se ibigori. nanone tugakurikirana no mu kubitegura mu ruganda, twava mu ruganda tugakurikirana neza no mu bubikiro produit yamaze gukorwa. ikindi nashimangira nuko abanyarwanda batari bazi imbere, hari ubumara buterwa n'uruhumbu. ubwo bumara rero bukaba bwitwa aflatoxin mu rurimi rw'icyongereza. iyo aflatoxin rero ikibi cyayo nuko itera indwara zitandukanye. muri izo ndwara navugamo iya mbere ni kanseri, iya kabiri ni indwara z'umwijima, iya gatatu ni ukugwingira kw'abana, aho usanga umwana yaragwingiye, yananiwe gukura kubera ya aflatoxin.
ibyo rero turabishimangira tukavuga ati mu kwakira ibigori tugomba gushyiramo imbaraga zose zishobotse kugira ngo ibyo bigori byose twakira bidafite aflatoxin, kandi noneho no mu kubitegura tukagenda tubikurikirana etape par etape kugeza aho noneho ya produit yacu igeze ku isoko tukaba tuyizeye ko nta ndwara irimo, ikaba ifite isuku yose nkuko biteganyijwe na standard zashyizweho n'ikigo gishinzwe ubuziranenge mu gihugu hose, tukabikurikiza noneho tukareba ko ababigura cyangwa se abakiriya bacu nta kibazo cyangwa se nta ngaruka bibatera. Murakoze cyane kuri ubwo buryo mudusobanuriye mubanza gukoramo nk'ibigori byanyu. Mbese nk'uruganda rwanyu ruhita rusya ifu igasohoka ari ifu, cyangwa hari ubundi buryo mubanza kubikoramo ikageza igihe bizageraho biba ifu? Murakoze. Ubundi ibigori iyo tubizanye hano ku ruganda rwacu dufite imashini zitandukanye. Izo mashini dukoresha zirabinonosora neza zikagenda zikuramo bya bibore, zikuramo ibisa nabi cyangwa se ibifite ibara ry'umukara. Noneho tukagera no ku yindi etape aho usanga noneho bya bigori byacu birahanaguwe kugeza aho tubijyana ku mashini ibisya noneho bikavamo yafu. Iyo fu rero iyo tumaze kuyibona noneho niyo dukoresha tuvanga na za soya kugira ngo za ntungamubiri ziyongere, twongeramo za proteine, noneho tukamera nk'ababitekaho, aho noneho twamara kubitekaho tukabona kubisya, noneho tugakomeza tuvanga n'izindi ntungamubiri. Mukuru wo kubitekaho igihe gito icyo bifasha ni iki? Nuko niba hariho mikorobe zishobora kuba ziri muri iyo fu tukazigabanya. Noneho icyo ni icya mbere. Icya kabiri nuko wa mukiriya uzaba ategura yafu bitazamusaba igihe kirekire cyo kubitegura, bizamusaba igihe gitoya kugira ngo yabone cya gikoma cye yamaze kugitegura, bitazamutwara igihe kirekire. Uwo ni wo mwihariko wa mbere dukurikiza mu gihe turi gutegura iyi fu yacu. Murakoze cyane. Nyuma y'akaruhuko gatoya muraza noneho kutubwira itandukaniro riri hagati y'iyi ngiyi y'abana batoya nimba yenda umwana w'imyaka 2 ayikoresheje cyangwa umwana uwirengeje imyaka yakagenewe kuyikoresha hari ikibazo bishobora kumugiraho. Murakoze cyane bakunze ya Victory TV. Nyuma y'akaruhuko bagiye kudusobanurira niba umwana afashe nka Nutrimama nta ngaruka byamutera, cyangwa umumama nawe afashe Nutritoto. Okay, murakoze. Uko mubibona iyi ni Nutrimama, iyi ni Nutritoto. Iyi Nutrimama yagenewe abamama batwite cyangwa abonsa. Iyi Nutritoto ikaba yaragenewe abana bari hagati y'amezi 6 noneho n'imyaka 2. Umuntu rero wagenewe iy'abana, umwana anyoye iy'umumama, ubundi wari wambaje ko nta ngaruka byamutera. Ingaruka ntayo, gusa nuko agomba kunywa igipimo bitewe n'icyo intungamubiri zikenewe ku munsi. Intungamubiri zikenewe ku munsi ni ibipimo bitandukana, naho ku intungamubiri zo ni zimwe, ahubwo hatandukanira ku bipimo byagenewe ku mwana cyangwa ibipimo byagenewe ku mama wonsa n'utwite.
murakoze. Tugana ku musozo, nagira ngo mubwire nk'abadukurikiye kuri Victory TV nk'ingamba uruganda rwanyu rufite abanyarwanda n'abanyafurika muri rusange. Murakoze. Ingamba ya mbere wenda nababwira nuko twege turi hano kugira ngo turwanye imirire mibi, kandi nk'izi produits zacu nkuko muzibona ni ukugira ngo zigere ku banyarwanda bose mu gihugu. Imirire mibi wenda ikigero kigabanuke ku gihari ubu, bitabujije ko twagera no hirya y'imipaka nk'ibihugu duturanye cyangwa hirya, produits zacu zageraho, noneho dukomeza gufatanya mu kurwanya iyo mirire mibi. Murakoze cyane, nitubakenera tuzongera tuze kubasura. Murakoze cyane namwe bakunzi ba Victory TV, tubararikiye kunogerwa na gahunda nziza cyane Victory TV yabateguriye.